mwabagore mwese kudusebya ukagitanga neza wirekuye nicyo kintu cyane kikujyana mu rugo wawe usanzwe urya ko ira niba kujyanye utobare cyane mujye mwitanga mwirekuye mumye gutanga keya mu cyumba amazi ashyushye n'akayisume kamize neza kumweru ubundi ni musoza mugira isuku sibyo baba batakunyajije bakoze iki kintu ntacyo baba bakoze mbabarira batogeje umuvure nta nubwo wanaruhuka gusa ubanza ubikunda bararyoha mbabarira hari umwaryamanye ukabimenya nyuma ko yubatse yakoresha ahubwo kandi n'umusore ni wataye ubusugi ryari ndabyibuka baba ngo izo ngijana ngo umuntu arasa ariko barabeshya nkorera ntangamvuburi ubundi umugore mwiza n'abandi ucumitamo gutya n'amazi asohoka ugira gutya asohoka ubundi hagashya ya ndi umu actrice sibyo Stimedi Natasha n'ibindi nkaba nigisha shuki namase of course nkaba nigisha nuko abantu bubaka ingo yego kagira inkuru wigisha ukuntu abantu bubaka ingo ese Soni yarubatse ntago nubatse ni gute wigisha ibintu rero sasa udafite experience cyangwa uranayifite ndayifite ahubwo ni kwa kundi ubaragiye abantu ubuhura n'abantu nyine bubatse bashatse ukagira ibyo ubona nyine wagira ikintu kwati nimba ari ikintu umenyekana isangize n'undi yego urugero ni iki kintu ujye ukunda kwigisha abantu uko nyine mu cyumba nyine bitegurwa niko uko byuma bitegurwa ko Soni waje muri brother shower yanjye kutigeze izo namuzima narazi ko wewe uko nabonaga uri muraguruka ndavuga wenda nzagaruka mu nyuma ariko nenze ko tumwe na tumwe twingenze natukubwiye none se ni tubwire precise tubwati ngiye nka buriya abagore babigenda gutya na gutya nubundi ni gute ubundi umugore yakakwiye gufata umugabo neza urabona ko hari ikintu abagore twibagiwe ukumva ko nimba ushatse umugabo ugiye kwicupiza ugiye kujya mu bitenge n'imipira biri hariya uje gukunuka imyotsi ntuzi kwita akameka warakibagiwe umusatsi yarahirimbiye none se wamugana cya kibero werekaga umugabo wawe byagiye hehe ese nutabikora ni gute wakwibwa yuko sasa noneho azajya kugukenera abona andi bana bambaye utumini kwigiza nyine turi nabyumva nawe woraza umeze gutyo nta kwiyitaho ngo narabyaye my dear kubyana gusa ngo ugenda wicupiza ugomba gusa neza cya kindi umugabo akubonyeho ubu kigifite kandi muri mwiga no kugitanga neza mwirekure mu buriri by the way bagitanga bate Soni ariko dufashe unakuremo na marinette ko dukeneye kubona amaso yawe meza kereka tubikore yego zuri mwiza mukobwa we shabasi murakoze cyane ngaho igisha umwana ugize gute wa mwana ugiye yes ugiye gushaka mbo bura nyine mu rugo bari ibintu bigoye ariko biba byiza nyine iyo hari ibyo uzi nyine kagufasha kugira ngo urugo rwawe rukomere kuko nimba umugabo azagukenera muri mu buriri ukambwira ngo urananiwe ngo nkore imirimo ngo ibiki n'ibiki kandi ubwo we aragukeneye nawe none sasa najya hanze nibwo uzamenya agaciro kabyo mwabagore mwese kudusebya ukagitanga neza wirekuye nicyo kintu cyane kikujyana mu rugo wawe usanzwe urya ko ira niba kujyanye utobare cyane mujye mwitanga mwirekuye mumye gutanga keya mu cyumba amazi ashyushye n'akayisume kamize neza kumweru ubundi ni musoza mugira isuku sibyo nukuri yamaye nka data hari umwana yumi uri inyuma ya kamera niyihangane ako se nyina nawe ari kumvira mureka buriye hari abantu batari gusobanukirwa utwo tweswime dukora iki ubundi dusobanurire urabona ko hari ukuntu nyuma kurongorana uri kubyumva
rero mu kugira ngo nyine mwamera fresh nyine za spam n'ibiki n'aya mava ubu yabyize umugore abagomba kujya gukara bayita kuko baba munyajije n'ibiki bogeje umuvure kajya koga wenda umugabo ko bamuhanagura yego babikora buri munsi none se ntago muri ubonane niko ubwo nese ntago mama ugomba kubonana rega none se umugabo uzajya umuha rimwe mu cyumweru ma ahubwo baragutaye ndakurahiye none se ndagira ngo nkubaze buri munsi ibyo byo waruvuze ibyo kujya kunyaza baba batakunyajije bakoze iki ntacyo baba bakoze mbabarira batogeje umuvure nta nubwo wanaruhuka gusa ubanza ubikunda biraryoha mbabarira ibintu biraryoha mbabara cyane biryoha nk'iki birihariye pe nubwo turya inyama tukanywa tukakabura kimwe birabira ukwabyo uravuga ngo niyo nyama ya mbere iryoha ibindi bikaza nyuma ugomba kujya umugabo kandi hari ikintu mwibagiwe iyo ugiye kubikora bisa nyine uba wumva ko none waruhutse apana kuba babikora umugabo gutyo umukanuriye yajya mu yindi si ubundi wirekure ureke umugabo azaguca inyuma babaciye inyuma nimwebwe mwana kubitanga neza bakaza tukabihera ngo nkwe ibiki n'ibiki birabareba iyo abagabo wenda n'urugero iyo hagize ko wari waryamana n'umugabo aho wubatse birasa ndarengana vugisha ukuri reka tuvugishe ukuri twirekure ari ikibazo nshaka kukubaza nta kibazo wakimbaza ko nyine ibyo bindi nabyo rero ntago mbi nsubiza wari waryamana n'umugabo wubatse ashobora kuyiguhisha yego ariko ntikoza bimenyanye hari umwaryamanye ukabimenya nyuma ko yubatse yakubeshya ahubwo kari n'umusore yarakubeshye ko azagushaka nawe ukajya muri telefone ukabonye ifoto y'ubukwe none se hano biti ngo nyine ngo urabona ngo umutware atandukanye kandi ambwiye ko uri umusore ndavuga nihe babawe nuko nyine ugahita wumva ukifata ku muntu nanjye kukubaza nk'iyo wenda uryamanye n'umugabo wubatse hari ababivuga kakubwira ati njye ndubatse ariko ndashaka yuko yego ni ukuvuga ngo ni icy'abahunze mu rugo urumva hari igihe umugore atagira isuku sibyo nta mwanya mubonera ni uko kugira ngo nyine we yamuryohereza mu gitanda nabyo atabikora akavuga ati rero byose nimba biri kwanga reka nigire hanze hanyuma nawe ugakora iyo bwabaga none mfasha sura kuko ntubyumva ntukijijisha mbabarira utuvuga ati umugore none kujya uyu mugabo mugumane reka nkora iyo bwabaga ku buryo uriya mugore reka mbwire pe abantu usigaye bashaka bakagenda bagasana bakicupiza ya make-up cya buri kimwe cyose ugasana mu bitenge bakakenyera bisumba na bitanareshya ngaho nguki biki byose myotsa aje muri sale mbere y'umugabo rero ya kuri TikTok ya Instagram kana kambaye neza wowe kari sex wese ukakubonaga ariko warabyibagiwe ni gute uzambwira wa mugana nanjye ndi umugabo nanjye ntago nakujya hejuru reka nohoshe ndasha kwitaho umuntu yakagombye kwitaho kugira ngo umugabo ahora amubona ari mushya urumva ugomba gusa neza ukambara neza ya myenda wambaraga wenda tuvuge n'imburi wawe kumba akantu keza ikiburo kikagaragara kakavuga ati yo madamu we reka tubwire muri pratique ukuntu batanga ibintu ko urabizi hari ama interview njya mbona ahubwo reka ndaza gushakira uburiri mu kanya tubwire muri nuza ubitubwire neza ukuntu babikora gusa ko mana yanjye rero nyine buriya iyo ugiye kuburana umugabo wawe cyangwa se n'umukunzi wawe kambari kumbivuga ugomba kwirekura sibyo hemano mu ntangiriro tubwire kuva bitangiye nyine murakubwira icyambere cyo kabuze ko ufite isuku mu kanwa mugomba no gusomana abantu badagira isuku mwumviraho nabwo nabavuga ko nyine ndabese ko bahari yego
mujye mugira isuku. Noneho umugabo ugomba kumbwira ati se nyine aha naha niho numva ko hari ukutanshyukwa, sibyo abana batenda gushyukwa nyine abana batenda kugira umushyukwe. Rero hari ikintu ugomba gukora, uba ugomba kuba mugati aha naha birigenda ukunuko kabwi umugabo wawe nawe mugore aha naha ikisi nyine hari ukuntu umuntu afite hari ufatwa ku mabere nyine vuba, hari afite mu ijosi na hehe urumva nyine dutandukanye, ari ukabwira ukaba kamwirekura nyine ukirekura nk'umuntu mubana se umuntu mukundana nyine koko wenda mutugaye no kuba sige mbona ngo gushaka ingo nyine ari ukugenda byaciyemo nta bintu nuko nyine ukirekura. Nimba ugiye kumuhawe kumumukanuriye ureba huya tekereza muri we umere nyine nk'urunje mu cya gikorwa numara kukinja amasasa wirakure, ntago utanga amata wirakure ukimuhate handi avuga ati ndagihaze nyuma y'insinga 3 nzongera kubwira tubikore ubu kimwe ko kumva yego managise mwagiye mwirekura. Iyo mugiye gushaka musiko mugiye kurya mugiye kunywa ugomba kugitanga nawe akayiguhata koko umuvuga n'ibiki. Byerega nibyo gahunda no kwirekura mujye mumbabarira bazajya batwaraga muri mwasa mwanze kubitanga sawa nyene. Banza winywere ku kantu ahubwo yamutana mu kanya nzana nakandi ndabona kagiye gushiramo wallahi yagasani bagomba kwirekura no kwigira kamubwira ibintu biraryoha pe. No urashakanye uyibona uko wishake nta kubipa nta kugira gutemba barira ni yindi se no tabusugi ryari ndabyibuka. Warufite imyaka ingahe? Nimba ari 14 Imana irabonye amara ryoha daraho ndaho guguki ndabone biraryoha. Wataye ubusugi ku myaka ya 14 ya 15 ndabyibuka braho nubwo ubabara bwa mbere ariko mu nyuma usanga wari warahombye akageri amaye nukura gisanga warahombye da cyakoze ndasetse kuri ndahira gisanga warahombye. Hari ukuntu bavuga ngo ushobora kukugira kubikora nyine uri mutoya urumva ukabikora uri mutoya nk'ubwo ugashituka watwaye inda wowe n'icyo wakoresheje kugira ya ambo urareka umbwire ibya byose hari ukuntu ahantu borabaye ukurira ubona utuntu bakora avuga ati nanjye ngomba kubikora. Abashara uzo kubyara cere moto ni stress yewe gawe we wakoresheje iki kugira ngo ntutwite ntusame nyine no kwirinda ubona ko yaje n'ibinini si 10 se kayitaga gakimwe bikarangira kamera neza tugiye kwiteza ibibazo mbabarira da. None se ubwo uko bikoze ibyo 10 uko bitanga none se urega bura ndetse naguze ko ari muri gihe cyawe nk'ubu ugomba kubara kumva ko uri safe nta kibazo. Utubwiye ko wakoze imibonano mpuzabitsina ku myaka 14 cyangwa 15 sibyo ubu ngubu ugize nk'ingahe ugereranyije hagati na hagati? Okay uko biri kose uri muri 20 na wenda n'urugero sibyo hafa ubu ngubu umaze kuryamana n'abagabo bangahe se? Ntago mbibuka ntago mbibuka api ntago wababara nukuri ntago babarika baba ngwizo yanzu ngijana ngo umuntu arasa ariko barabeshya wowe
zararenze ntiwasaze none se iyo zirengeje 100 kandi uko hano bubatse nabo barazirenza ahubwo sinzi kugira ngo umuntu asare ko byagetse nimba wenda bayikora no bayishyira no mu mutwe ukundi kuru ntago mbizi none se mbwira wowe nyine zarenze 100 ntiwasara none zararenze 100 kandi uracyari muzima of course subibona meze neza abantu ngo baryamanye n'abantu benshi batajya ari igihe wahura n'umuntu ngo ntibwe ko mwana bikoze agusuhuza batse we ninde tise ntabwo uzi ko twigeze kubikuraho ibyo bintu bibaho hari umuntu akubirije ntabwo ukimwibuka wakubirije hafi uramwibagirwa ku muntu akuryohereje hano yakojeje hano yinjeho mu nguni cyangwa mu kindi cyumba uramwibuka uramwibuka pe narindi kwibaza hari uwo ushaka kwibagirwa yego bitewe n'uburyo nyine mwahuyemo n'uburyo mwatandukanye birashoboka nyine ntabwo umwegirwa nyine byanyabyo nyine burundu ako nyine agucira amazi ukatubona hari ukuntu mwahuye hari ahantu muzi ni kuba byifashe nuko yabyifashe so ni cyakoze reka nkubwire ndumva ufite experience reka ujye ugira abantu inama mu ngo ushaka ubutabana n'umugabo ariko umeze nkaho nyine ari ukuranja nigenza washatseho ariko rero twakomeje kuvuga ku badamu abagabo bo ntihari abagabo bo bagira babihiriza abagore buri umusuku kugira ngo umugabo azakubihirize ushaka gusanga wenda nimba yanyuze ku ruhande bamuhaye yahaze we rwose ntazagutobatoba ibyo nabimenye cyangwa ugasanga nk'umugabo yifitemo nyine ntabwo ameze neza ugasanga n'utuntu atatunga abayise agira ubundi ugasanga nyine nawe ntabwo bimeze neza urumva ugasanga biri kugenda bipfira ahantu nk'aho ngaho akenshi buri umugabo usanga wenda avuga ati njyewe ni iminota mike cyane cyangwa kugira ngo nshyuke biragora ubu ngubu nyine kugira ngo bigende neza binagoye pe ni ukuri bishyukwa mu buryo bugoye ahubwo ati njye nshobora gushyukwa gutya naba nkijya kujya gutya wandarangije ntanayishyiramo harimo abagore bafite nyine ikibazo nabo kibarya nyine ahiye ko hanyuma rero Soni utugiriye inama ugiriye inama ku bakobwa baba benda gushaka sibyo ariko se nta bindi bintu umudamu cyangwa se umugabo yakora kugira ngo urugo rugende neza atari sex hari ukuntu ibindi bareka ngo bwe urugo ntibazakubeshye ngo wariye neza nguwe neza ikintu kibakurwa ni igitanda ni mu buriri none uzarya neza umwe neza umbye ko urugo rwubatse neza harawe mu gitanda niho urugo rwose ruba rushingiye uzigire gutya wamara nk'icyumweru cyo uzagukorera uzabambwira uzambwa kuri tisone uzi byabaye noneho ndihebye pe ariko nk'abantu batagira amavangingo gushyukwa byanga n'abagabo nyine bafite icyo kibazo byose haba hari imiti iyo muje murayihabwa ukajya mubikubita neza bikavuga ko kuwagashye wega we umva agakongoka tutaragira kuba hari abantu bavuga ngo ntago bazi uburyo kibabanyazamo abagore babo sibyo yes hari abagabo batabizi ni gute babikora bo erega buri umuntu afite nimba hari umuntu ushobora gusanga yarakunnye n'utarakunnye si ibintu byumvikana so ndabisobanura hari usanga hari umusanga nyine afite imyeyo cyangwa atarayiciye rero biba bitandukanye nimba ari wawe yego kandi abantu bagira mu kunyaza mufite abazanuze ituruka n'ukwibwira ati nkorera nanga mvuburi ubundi umugore mwiza n'abandi ucumitamo gutya n'amazi asohoka ugira gutya asohoka ubundi hagashye nukuri biba nibyo byiza nakwiye kurwana ukubita oya ubundi umugore mwiza n'abandi ucumita n'asohoka byo ari fresh
ku bagabo batabizi cyangwa se abasore batabizi babwire teori nyine ikintu bisaba umugore no kubwereka urumva umuntu warakurunye n'utarakurunye ntabwo ari kimwe urumva wa undi we wibanda kuri ya myeyo ye kuri ya mishono y'ugakubita none wa undi nawe bavuga ati aha n'ahantu hakora niho dubite mvubura ni ukwibwira mbega abisa nyine umuntu muri kumwe nyine akwiriye kwakubwira ati nkorereza aha n'aha nanjye mvubure yamaye utayifite se nyine utayifite nyine ugomba kuvuga undi uyifite ufite imishono nyine we biba byoroshye nta kuba bagira bahiga ahandi uwo bahiga n'utayifite yego ni ukuvuga ngo niko kamaro kayo ariko biterwa ntazakubeshye ushobora kuyigira ukabona bishye ugasanga rero nabo bafite hanakonje hatashyushye nkavuga mbega ngo barushye we n'ukuri reka buriya iyo hakonje imboro yitegwa ndakurahiye yitegwa njye mbwa ukonje wita tukahita kagwa ariko narumiye ko niko se hari ahaba hashyushye se n'ahakonje hari abagore babiha se we bafite nyine nk'imbere hakonje ariko hashyushye n'aba fresh sina ntabyaroza ariko ntukegera umwana jya umbabarira ntukegera umwana abagore babiha ikintu iki se koko ibyo bintu bibaho koko nimba umugore ageze kuba yumye nta bubera afite urumva mbo nk'imbere harakonje ubwo se umugore ko nkawe bamumarisha iki bitari ibanga nta kigenda pe reka tuzakore pati 2 none sibyo kuko nabizi iki kiganiro tugisoje abantu bakigushaka sibyo utaha noneho nzagushakira icyumba ubereke pratique ni ku gitanda bitwaye ikisi aca bitwaye akuzi ko wabashangazi we rega ibintu byose nyine twitinyamo nta mpamvu rero mpamvu kwitinya habe Sonia reka tugushimire rero ko wemeye kwitabira ubutumire bwacu sibyo kandi pe ibyo bintu bikora ni sawa kuko hari abantu benshi bitinyura ubu nk'abamama bari bukurebe bakavuga ati bega umukobwa washize isoni my friend nimba narashize isoni ndamaze kuko hari abifite akamaro kumva umuntu aza kuvuga ati ngiye mfite ikibazo kugira ngo mugandongore nire kurinza n'amafaranga nabigenze gute nkambwa ugaca bakambwa ati yo rugo rwanje rumeze neza wodira meeting na message iraje ubusa nka umunyarwanda uzaba nkwe nyene nka udashobora kuba ku rugo byagucanze ariko numenya agaciro kabyo uzavuga ati burya nararuhiye ubusa mvuga ibyo ntazi kandi univuga nawe nimbura mukuru hari abagore cyangwa se abantu ati mbega indaya yareruye noneho ivuga n'ibintu inimvira amagambo ivugira kuri kamera hello ndindazo yagiye kugitanga ndagenda nkamufata cyangwa araza akamfatira akaguru my friend bagiye bavuga kuko ibi ngibi dukora haro bifasha kumva mugara kubwa ati ye turakoze atari ko ati nashaka kumbwira ko najya mbigenza cyangwa cyuko nyine mfite akabazo muta ufata bikabigenza fresh urumva none mu nyuma umugore atakabwa ati ngiye misku nuko kwiri nyine kujya honza amavangingo birangura isi n'ugute nabigenza kambwa ati gufata ibini mu kurya ubigenza nuko kai wati wa muti waciyemo kahita kuba katona message wodira imitiraje kabati wow abantu uvuga ati yewe uracyari kuvuga iki mada wari mvana nabyibagiye wari fo reka tugushimire rero cyane shushu be part 2 is coming abantu mushaka Sonia ko agaruka bandikamo comment uvuga ikibi natwe turakimusubiza namamvu ubundi numbanya nzakubanira neza numbanira nabi nzabikwa nanjye ndenzo ndishya kababaro my friend namamvu nohosh yes reka dushimire abantu mwese mwakurikisha ndi TV Imana bahumugisha reka Sonia dusubire ubutaha rwose ndabiza abantu abagabo ndabazi bagiye kuza bagusanga nta kibazo no mujya muzi no kuri Instagram na TikTok n'Imana Sonia rimwe na Facebook bebe
bahura nabyo bajye bambwira muza mu gikara mbwira ati hari ukuntu mbigufashamo ku rugo rwawe rugende neza cyangwa shaka bimukorere hari ibirenze se nabikaze mbabarira nta myaka ijana mugira ibihe byiza turabakunda bye